Muraho neza, tubahaye ikaze mwebwe mwese mwongeye kugaruka kuri uru rubuga rwacu Christelle Psychologist, aho turebera byinshi ku bijyanye n'uburere bw'abana, imibereho myiza ndetse n'urukundo. Uyu munsi rero turaza kuganira ku burere bw'umwana, by'umwihariko umwana muto uri munsi y'umwaka. Ese ni ibiki akeneye, ni gute akeneye kwitabwaho kugira ngo arusheho kuba yagira ubuzima bwiza? Ntucikwe ni mu kanya. Umwana uri muri iki kigero aba atari yagira igihe cyo kuba yahanwa, aba atari yagira igihe cyo kuba yabwirwa cyangwa se yakwigishwa ikibi n'icyiza. Aba ari mu gihe gusa cyo kuba yagaragarizwa urukundo, yakorerwa ibyo akeneye n'ibindi bitandukanye bimwereka ko ababyeyi bahari, bari hafi, cyangwa se abamwitaho bari hafi kugira ngo bamukorere ibyo akeneye muri ako kanya. Mu by'ukuri uyu mwana ikintu akora inshuro nyinshi ni ukuba yarira. Kurira abikoresha ari kugaragaza ko hari ikintu akeneye ko akorerwa, cyangwa se anakeneye guterurwa, akeneye kwitabwaho, ariko cyane cyane akeneye kuba yagira ikintu akominika, nk'uko wenda akeneye guhindurirwa, ashonje, ashaka gusinzira n'ibindi n'ibindi. Rero ku mubyeyi ufite umwana ungana gutya ntabwo biba ari ibihe bimworoheye, kuko rimwe na rimwe hari igihe arira agasanga ntacyo atamukoreye, ariko agakomeza akarira. Ni ibintu bisanzwe kuba yarira muri iyi myaka, akaba yanarira cyane, rimwe na rimwe ntunamenye n'icyo wamukorera. Rero abahanga bakonseya ko ababyeyi ari byiza ko muri iki gihe baterura abana bakabiyegereza, bakabereka urukundo, bakabaririmbira, bakabasomera igitabo, bitewe n'icyo afite hafi. Umubyeyi aba ashobora kwifashisha ibyo byose kugira ngo umwana akomeze yumve ubushyuhe bwe. Uko agenda akura, agenda agera igihe cyo kuba yashyira ibintu mu kanwa bitandukanye. Ahangaha icyo umubyeyi aba akeneye kwitaho cyane ni uko wa mwana aba ataramenya ikibi n'icyiza, aba akeneye gukura mu nzira bya bindi bishobora kuba byamugirira nabi, akaba yashyira mu nzira wenda ibimufasha kuba yabyigiraho, kuba yagifata akagishyira mu kanwa, ariko ukabona nta kintu kimutwaye. Ikindi kintu abana biga muri iki kigero uko bagenda bakura ni ukuvuga amagambo make make atandukanye nka bama. Iyo umubyeyi agenda abisubiramo, hari ukuntu umwana agira umuhate wo gukomeza kubivuga, kuko yumva ko nimba wabisubiyemo koko wumvishije icyo ashaka kuvuga. Mu by'ukuri umwana uri muri iki kigero, nk'uko nari ndi kubivuga, icyo aba akeneye cyane ni uko umubyeyi amuba hafi, amugaragariza urukundo, amwereka ko ahari. Ibi bifasha kongera ubusabane hagati y'umubyeyi n'umwana, ari nabyo bimwubakira nk'ishingiro ry'indi mibanire myiza se cyangwa mibi, bitewe n'uko babanye muri iki gihe, na nyuma yaho gatoya uko azabana n'abandi namara gukura. Mwumvishije rero ko ari igihe cy'ingenzi cyo kwita kuri iyo mibanire yanyu, mugenda musubiza ibintu bitandukanye umwana aba akeneye muri ako kanya, n'ubwo rimwe na rimwe hari igihe bisaba yuko umubyeyi ashakisha, akongera agashakisha, agerageza kwisobanura, kubera ko icyo umwana akoresha ari amarira. Ariko uko umubyeyi agenda yita kuri ibyo byose, niko agenda yubaka ikintu cy'ingenzi kandi kizabafasha mu myaka iri imbere kuba bakubaka imibanire myiza no gusabana mu buryo burambye kandi buzima. Ndabashimiye rero kuko mwaduteze amatwi kuri uyu munsi, mbifurije amahoro y'Imana.